Yeah, what's up ladies and gentlemen, as usual nkuko mubizi ni fofo sana wazee, fo sana kabisa, ni hatari, ibintu ni hatari, show ni fo sana. Kuri uyu munsi dufite abantu batandukanye n'abagenza njambazanira aba artiste bagiye batandukanye. Muri iyi minsi turi kwita kuri cinema cyane, ariko mu minsi turi muri music, turi muri fashion, turi mu mupira w'amaguru, turi no muri politique, bose muri rusange. Uyu munsi turi kumwe n'abakinnyi ba movie, harimo ukina muri comedy bamuzi nka Rukara, akina mu komisioneri, akina muri Zubi comedy. Turi kumwe na Mama Africa, nawe mu muzi mu ma projet menshi cyane, akina kwa Gafranga, akina kwa Kilaman, akina ama publicité, nawe no actress ukomeye cyane kabisa, bimazemo igihe. Ari na comedy yatrendinze mu minsi ishize muri coronavirus, ari guhunga umugabo we ngo buri mwanya ni hatari. Ni fo sana mbega kuri umunsi ibintu ni fo sana. Welcome James, bamwita James, welcome. Yeah, thank you. Kuvuze nk'umunyamerika ngo Abaye muri Amerika cyane. Niyo mpamvu nyine atembera Amerika, every night turatembera cyane. Nagare ibyo mvuze. Ibyo mvuze yahise. Wewe muri Amerika, of course. Yeah, Mama Africa, welcome. Thank you. Thank you. Wow. Sasa kuri umunsi dufite umuhungu n'umukobwa, turaza kubihuza gute? Birazagura ni fo sana. Turaza kumva uko bimeze. Rero muri fo sana tugira amasegema yoroshye. Nukutubwira udusitore twakuweho kera ukiri muto ya turi fane wibuka wakoze ku giti cyawe, utwo wakoreye ababyeyi natwo, ukatubwira akasitore kaba karigeze kukubabaza, ikindi kandi ukatubwira kuntuza ku buzima bwawe bw'urukundo butangira uko byari bimeze. Ni nkuko muri rusange. Reka duhere, baravuga ngo ladies first, ariko kuri uyu munsi ntabwo ariko bimeze, ni Americans first. Abantu batembera buriya ba visitinga ni abantu bo kubaho. So bimeze bite James? Nk'agasitore kaba karakubayeho kera ukiri umwana cyangwa se Rukara, niko bakuzi, ni nk'akaye wibuka nawe ukavuga ati kari fo sana, niyo nkibutse numva wallahi. Agastori kaba karambaye nkiri umwana, ndabyibuka nari mfite imyaka 5, hagati y'5 cyangwa 4. Nari mbyutse icyo gihe twaryamaga saa sita, urabizi abana babaryamishaga saa sita, akavura karagwa, none ndabyuka natwawe byatari bitotsi byanyisha. Ndabyuka nk'uma saa 10 aho ngaho, saa 11 kuntu kijima gatangiye nyine kuza gakeya, izuba ryarenze mbese. Ndabyuka icyo gihe, ndabyibuka twaryamaga twambaye ubusa na saa sita pe. Ndabyuka n'ibitotsi byinshi ndi kwibyiringira. Icyo gihe ndabyuka twabaga mu Gashekero, abantu babayeyo mu Gashekero ni mu Gashekero ni Gikondo, ni quartier imwe y'Igikondo. Ndabyuka icyo gihe buhoro ndi kwibyiringira mu maso, ndagenda mu rugo. Twatekeraga ahantu hanze gutya, iyo nyine bitabaga ari ngombwa ko mujya mu gikoni, hatekeraga ahantu hanze, basiga umuceri ufunguye, ntabwo bari bafundikiye, barawuteka. Naye ndaza n'ibitotsi byinshi, ndahagarara nyara mu muceri. Sana wala. Nkajya numva ubushyuhe buri kunzamukana, kwa kintu uri kunyara ubushyuhe bukazamuka. Numva ubushyuhe bugeze nka funguye amaso gutya, nsanga ndi kunyara mu muceri. Nongeramo amazi nduzuza. Nyogokuru asanga ndi kubikora, tubigenze biti kuri kongeramo amazi umuceri wari uhiye. Ndarira ndamubwira ati nyunyunyayemo. Bagenda barawumena. Narakubiswe uwo munsi, ntago nzabyibagirwa rwose. Wallahi Gaston sinjya nkibagirwa kandi Gaston ni fo wanyaye mu muceri. Abantu barya umuceri mujye mumenya ko James yawunyaye. Magari imiceri yose nanyaye. Ni fo sana wallahi. Ako Gaston kabisa. Yeah, ni fo sana. Ni James atubwiye story we. Turi kumwe n'uwo bita Mama Africa. Nawe tubwira nka gastori ka kera wibuka kakubayo, karifane wumva nawe ukavuga wallahi Gasekeje? Mbonye byaransekeje umunsi biranambabaza, ariko niga primaire mu wa 4, hari umuhungu wankundaga, twiganaga, arangije yandikira agapapuro agashyira mu makaye yanjye, inyuma yashyizeho umutima. Nanje ngiye nsubiye ku ishuri, twigaga mu gitondo nimugoroba, nsubiye ku ishuri nsanga agapapuro kari umutima, mpita mvuga muri class ya seti, za mpapuro bandikirana naho dore ziri mu makaye yanjye. Mpita nkereza cheftaine angarebe, mpita bati mu biseme twumva umuntu yandikiye undi.
ndangije nsanga ninjye bandikiye ngo kuri baranyine bamvuga nsanga ninjye ngo ndagukunda nararize muri classe yose ariko nyine njya mbyuka nkumva biransekeje nyine aricyo kinsetsa. That's very funny kabisa. Ni fo sana dukomeje sasa. Ari buriya kera umuntu hari utuntu aba afite tw'umwihariko cyane cyane mu buzima bw'urukundo. Ese urukundo rwawe wewe James umukobwa wa mbere utangira kumutereta witwaye ute? Ese umukrush wawe mubona byari bimeze gute? Waduciramo gake. Crush wa mbere nagize icyo gihe nigaga mu wa 4 primaire ku Kinunga, ahantu bita ku Kinunga Igikondo, munsi yo kwa padiri gutya, bazi Igikondo barahazi. Noneho yewe umuntu yagiriye crush wa mbere twariganaga, yari umukobwa twiganaga, ntago nibuka izina rye neza ariko face yiwe n'ubundi acyayibuka ukuntu yari ameze. Ariko ukuntu byagenze ntago nabimubwiye, ahubwo nasaga nk'umuntu uri kumuneka kuko ndabyibuka yaratahaga nkamutaha inyuma nka shop winjiye mu gipangu nanjye ngahita ngataha nishimye pe. Ko nta wundi mujama bari kumwe, nta wundi mujama bahuraga, nta wundi muntu nyine bajyanaga. Umukobwa yakundana kugenda wenyine ndamwibuka, n'igipangu cy'iwabo ndacyibuka aho yari atuye Igikondo. Ni kangahe? Igikondo Nyenyeri, ntabwo nibuka umubare ariko yari atuye Igikondo Nyenyeri gutya. Yitwa ntabwo nibuka izina rye pe, ni kera mu wa 4 primaire ntabwo kuko urumva nta nubwo twavuganaga, ahubwo njye nacungaga gusa atashye nkamugenda inyuma nkameka shop ko nji wabo neza. Umukobwa yagiraga n'isuku, yarahumuraga cyane ndabyo. Wallahi hari ikirara wamenya ute ko humurase? Twariganaga of course, cyangwa wari umuhagingaga? ntabwo namukoraho, natinyaga njye. Birangira gute sasa? Natinyaga abakobwa, nuko byarangiye urukundo, nuko byarangiye nahise njya mu kindi kigo, nawe aguma aho ngaho ku Kinunga. Urumva nuko urukundo rwarangiye. Niwe nagiriye crush wa mbere, namukurikiye nk'inshuro zirenga 8 mutahana, ni nk'aho mutahanaga. Ni fo sana waze, ni fo sana. Turi kumwe na mama Africa. Mama Africa, wowe urukundo rwawe se umuhungu bwa mbere kwa approaching cyangwa crush wagize? Ese ni wowe wa approaching umuhungu cyane wowe kwa approaching? Tubwire kuri love story yawe ho gato ya twumva. Niga mu mbere secondaire, bro wanjye afite umushuti wiwe yajyaga aza kumusura, yari mukuru, yararangije na secondaire ariko njye niga mu mbere secondaire. Yari umurundi, yaravuye Burundi, yaraje gusura muri famille, noneho aba inshuti na bro wanjye. Noneho yageze kumusura nyine nkajya mubona nkumva ndamukunze. Noneho nyuma aza kuntuma kuri bro nyine ngo ngashaka ko tuganira, kandi nanjye naramukundaga, ubwo mutanekereza ko ashobora kuba nkunda. Arangije ndamubwira ngo ntacyo uza kumubwira ko nishimaga, nabonaga aje mu rugo, yasaga mu rugo namubona nkumva ndishimye nkishima. Wamukundiraga icyo special? Yari bogos cyangwa yari namukundira nuko yari igikara, nkunda abahungu b'ibikara, yari igikara. Emma boys we noneho arangije amaze ikuza nyine bro arambwira ngo Deni, yitwaga Deni aragushaka. Ngira ubwoba nyine kubera naramukundaga, niyo namubonaga aje mu rugo numvaga nshaka aza mu rugo, ariko niyo namubonaga aje mu rugo nahitaga njya mu cyumba. Rero bambwiye ngo araje ngo aranshaka, ndarikingeranye mu cyumba ndarira, ntabwo njya kumwita, baranshakira iki, ndarira barinda mu rugo, barinda barambaza wabaye iki, ngo Deni yaje kundeba, kandi naramukundaga. Amaze gutaha noneho nkajya nsenga nkavuga ngo Mana ngo Deni azaba umugabo wanjye, kandi yambwira ngo tubonane nkabyanga. Nyine niwe crush nagize mu buzima bwanjye. Umukrush wawe mbega uyimubonye uramuhunga? Oya, nyine nari umwana. Ubu ngubu se ngira crush. Ubu ngubu nabwo mubonye wamuhunga ndakeka. Ubwo namuhunga. Niyo mpamvu uri guhunga Eric Kamla. Eric kuri kamera uri kumutinya, afite favore kuba atamuzi, buriya niyo mpamvu. Ni hatari. Ni hatari, ni fo sana. Rero buriya hari igihe umuntu aba afite agastori kera yibuka kamubabaje ko mu buzima busanzwe, atari kuvuga byo muri famille, ko mu buzima busanzwe personal ukavuga akantu karambaje. Ese mu Africa agastori wibuka kaba karakubabaje ni ryari? Niyo haba wenda fo sana ni before y'imyaka 5, ntago ari kuvuga kera cyane. Nge agastori kambabaje, uwo muhungu nababwiye yanyandikiye agapapuro, nyine nahise ndamurega baramwirukana. Bamaze kumwirukana hashize igihe abigira inzika, twigaga mu wa 4 icyo gihe, tugeze mu wa 5
aragenda yari afite ubwenge ntazi ukuntu bimeze ajya kuri polisi aravuga ngo njya nsomana na directeur ntabwo yabeshe oya yarabeshaga nari umwana ntazi niyo biva niyo bijya Fosana ni ukuvuga wasomanye na directeur oya ntabwo byari byo ntabwo byari byo kuko nta nubwo nanzi niyo bijya kubera nari ntuye hafi y'ikigo directeur akajya mu rufunguzo ngo nye mfungura bari muko yaza gaterera ikarita mukino w'ikarita uraryoha birumvikana dukomereze story noneho birangiye nyine aragenda kuri polisi aravuga ngo sinamenya ko yabivuze ngiye kumva numva ngo directeur afunze abati bura bamufungiye cyo putwe nayo mbifata uko bisanzwe ngiye kubona mbona inama y'abarimu yateranye na papa yari yaje n'abapolisi ngiye kumva numva arambwa ngo baranshaka muri biro ndagenda ubwo ahita bambaza icyo kibazo arambwira ngo wasomanye na directeur ntari ikintu basubije nararize ndabati none ibintu byazanye papa none yambaye uniform ndapfuye nararize mpita nsohoka ndagenda nanga no kubasubizana bayoberwa ibyo ari byo nimba ari ukuri cyangwa atari ukuri gusa nyine byarambabaje cyane icyo gihe nabisobanuriye mu rugo nyine ngeze mu rugo nibwo nabisobanuye mvuga ko atari byo bambeshyira ariko nyine byarambabaje nabo birambabaza pole kuri directeur yarapfuye umuyaga yarapfuye utera n'umwaka kwezi nawe rero mwako yapfuye ari kurya umwana nanone bombo clad urumva ari ijambo akoresheje nanone dusubije ukuri kose wari wahishe nanone dutandukanye nanone vraiment mbo baramubeshye ariko nyuma apfa ubuhamya urabutanze kandi twumva namwe mwishime kuba tumenya ukuri twari twabuze ukuri of course urumva narenganye ni Fosana wallahi turi kumwe na Rukara James ese waga story wibuka kaba karakubayeho kababaje ni nk'akara agastori kababaje kaba karambayeho nibuka napfa kwibagirwa nkigera muri senior 4 ngera muri senior 4 njye nari nzi gukina football cyane abantu twiganye barabizi nkigeramo rero twagiye mu myitozo umunsi wa mbere nditoje barabibona nyine ko ndi umukozi mu kibuga ko nyine fresh nyine abakinnyi bo mu kigo batangira kuvuga ati n'umwana agomba kuza mu ikipe y'ikigo noneho tugira match twageze match n'ikipe y'Ikiyanza ikigo cy'Ikiyanza Kiyanza ndazi yo neza Ikiyanza niwo wize urahazi twageze n'ikipe y'ikigo yaho match noneho nanjye nishyiramo ko ngomba kugenda nanjye mfite materiel zose godiyo nzifite ibintu byose noneho prefe yari umuntu ntabwo nabona uko muvuga prefe yari umuntu ufobya nyine nimbuza uri hejuru aragushyira hasi ungane na tapi prefe aravuga turamwana nimba turamwana atangiye kwishyira hejuru nanjye ndaza nipampye godiyo nzifite twajyaga mu ikamyo niyo badutwaragamo kujya gukina baguhamagara izina wurira ikamyo Rwazire w'Ikigali ambwira ati wowe ntago wasigara byibura ni uraza no mu masimbura 18 kuko twarakubonye urabizi pe prefe nanjye nipampye naje nimennyeho utuzi muri secondaire arabizi abahashye nimennyeho utuzi hejuru hano udusatsi natugize dutya barasoma abantu 18 barashira abakinnyi barashira baravuga ati byibura hari abandi nyine bakunda kujya ku kibuga babafana nabo barasoma barashira barabasoma barashira n'abati nanjye prefe nanjye ariko nakoze imyitozo kandi ndumva twajyana ngo uri mushyashya ntabwo wagenda ngo uzagenda ikindi gihe nahise ndira aho ngaho ku modoka amarira nyine yahise aza gutya bati mana yanjye ubu ndasigaye ko narakoze cyane undi mwaka mba kapiteni uzi ko icyo gihe ari twe bakinye narikinaga icyo gihe nari umwataka wa Kiyanza wowe na Maxime nimba mwibuka na Maxime naje n'amaguru navuye i Rulindo hari Remera Mbogo n'amaguru ngera Kiyanza n'amaguru ngiye kureba match gusa kandi ntaha n'amaguru ni Fosana wallahi so no turi kugera ku musozo uri umu actress uri umu acteur ese niki mubona mu isi ya actor yaba yo kwactinga kitaba mu yindi si urugero duhere kuri wowe ikintu mubona mu isi y'aba actress kitaba mu yindi si ni iki kiba mu isi hese kitaba mu hese y'aba acteur n'aba kitaba mu yindi si senekira
kanyitekereza ikintu kiba mu isi y'abaactress kita mu yindi si muri isanzwe mu isi isanzwe nuko abactors barirekura ikintu cyose bategetse gukora baragikora kandi mu isi bisanzwe umuntu ushobora gukora ikintu bakavuga ngo uyu muntu n'umusazi ariko abantu bamaze no kumenyera iyo babonye wenda bikoze batavuga turi asanzwe yagutenga wowe ikintu kiba mu isi y'abantu b'abacteurs tutaba handi buri abantu b'abacteurs baba bazwi n'abantu batazi ushobora kumenwa n'abantu nk'ibihumbi nka magana ngahe wowe utazi noneho wahura n'umuntu akajya abona arakuzi tu akayavuga ati uriya muntu ndamuzi hari ahantu twahuriye kumba akuzi kuri kamera gusa for sure ubuzwi n'abantu benshi mu bintu utazi pe so tugeze mu kanya ka challenging time buri muntu ndamuha agachallenge kamwe akankorere sibyo bisanzwe tu ndashaka ko undirimbira akavasi kamwe mu ndirimbo ya Meddy inshyashya bita My Vo nawe James ndashaka ko nawe undirimbira akavasi kamwe mu ndirimbo nshyashya ya Kenny Soul kamwe ntabwo tuzahura mu bintu bya sinema namwe gatoya banza indirimbo ya Kenny Soul harya nshyashya ni Say My Name Say my name. Say my name, say my name. Anywhere you go, anywhere you go. Oh yeah. Urafuze ntabwo uririmba. Say my name, anywhere. Say my name, say my name. Anywhere you go, anywhere you go. Bisobanuye? Abatipe nibize ngo. Say my name bisobanuye. Say my name bisobanuye. Ngo turi hamwe. Anyway, you go bisobanuye ngo tujye mu rukundo. Yeah, that's a boy. For Sam, wewe nagira icyo bivuga. Indirimbo ya Meddy. Siko ntazi kuririmba. Nta kibazo ni challenge tu. You love me better than I love myself. I just wanna give you love. Bivuze? Nkunda kurusha uko nkunda ubuzima. Ni for sana uyu munsi kwa turi kumwe na Mama Africa turi kumwe na James Rukara so ni seti mwa muri kumwe seti ko ushobora kujya kunsura kuri Instagram yanjye banyita set seka ugahita ubona ugakanda follow ugakomeza ugakurikirana amakuru mashyashya wewe witwa Mama Africa Official. Mama Africa Official nawe ukamufollowinga Muhirwa James ukabafollowinga ugakora subscribe kintu tubasaba subscribe kuri channel ya Zubi Comedy turabazanira ibiganiro bishyashya ama content mashyashya mwari kuri kamera mwe muri kumwe no bita Eric ufite favori cyane akora mu makwe bamuhamagara mu mukeneye uri akora ubukwe bya tarara bushutinga amakwe yose y'Kigali niwe yakora kuri sound mwe muri kumwe na Filimo ukeneye ibintu bikeneye sound nawe ushobora kutwandikira hano tukagwa nimero zabo mugakorana kabisa tugatwika peace and love for sana yeah